Umunsi rero ni umunsi wa anniversaire y'abantu babiri b'ingenzi, mpinga nzimana ngwino ndebe. Uziko nayivuze abantu babiri kuko ari impanga, ubwo ni batatu. Mpinga nzimana ngwino ndebe na Chita. Chita magic. Uyu munsi ni impanga, ariko noneho hiyongeremo na Chita nawe yabaye impanga yabo. Urumva rero ni ibintu byiza cyane. Hanyuma nta kintu byinshi ndi buze kubivugaho, nizere ko abantu muze kureba ikindi kiganiro mwarebye surprise Rusagara yakoreye umugore we. Yarisaga neza, yari nziza, byari ibintu byiza cyane. Sha, reka nkubwize ukuri, hagize n'umuntu uvuga ngo si byiza, yaba ari ba banini batanyurwa, nizere ko nta n'uwahaba, nta wabaho pe. Bajya bavuga ngo nyine ngo nta ukundwa na bose, ngo nta unyurwa na byose, ariko sha, biriya bintu bimeze neza. Abivugaho byinshi, Imana ikomeze kubana nabo, ibashyigikire, mpinga nzimana Rusagara, kugeza igihe muzabonera akakobwa kanyu ka kabiri. Nubwo nyine naswase naravuze umuhungu ariko nta kundi nyine nzagutamo. Ikindi izabahe kuramba, nicyo mbifuriza, izabahe. Ikindi rero ngwino ndebe nawe, Imana ikomeze kubana nawe, imushyigikire. Ni umugore mwiza kuriya nyine mubona, adakunda kuvuga cyane, no muzi usanga niko ameze, ariko aho bitandukaniye ari sociable. Utazabona niko akunda avuga gutya, mumeze mute, ari sociable. Naho biri ngombwa nyine arasara, ariko pana gusara byanjye ngo gusakuza cyane cyangwa iki, ariko arishima nyine ukabibona. Ikindi arihangana, nicyo kintu nzi cyane agira. Ego, ni wa muntu. Hello, meze mute, nizere ko meze neza, umerere mu bice bigiye bitandukanye bigize isi. Nkomeje kubashimira, ujye mukomeje gukora subscribe, comment, musharinga. Ndabakunda cyane, Imana ikomeze kubana namwe. Aho bitameze neza, Imana ibahe ko bimera neza. Uyu munsi hari igihe bitameze neza, ariko ejo bikamera neza. Hamwe n'Imana igenda ibigenza neza. Uyu munsi rero ni umunsi wa anniversaire y'abantu babiri b'ingenzi, mpinga nzimana ngwino ndebe. Uziko nayivuze abantu babiri kuko ari impanga, ubwo ni batatu. Mpinga nzimana ngwino ndebe na Chita. Chita magic. Uyu munsi ni impanga, ariko noneho hiyongeremo na Chita nawe yabaye impanga yabo. Urumva rero ni ibintu byiza cyane. Hanyuma nta kintu byinshi ndi buze kubivugaho, nizere ko abantu muze kureba ikindi kiganiro mwarebye surprise Rusagara yakoreye umugore we. Yarisaga neza, yari nziza, byari ibintu byiza cyane. Sha, reka nkubwize ukuri, hagize n'umuntu uvuga ngo si byiza, yaba ari ba banini batanyurwa, nizere ko nta n'uwahaba, nta wabaho pe. Bajya bavuga ngo nyine ngo nta ukundwa na bose, ngo nta unyurwa na byose, ariko sha, biriya bintu bimeze neza. Byasaga neza, biteguye neza, ni inguni zose, inguni mpinga y'inyabyaga asangaraka mucyu sangaraka ni byari byiza cyane. Rusagara yakoze cyane, ubundi yego ni inshingano ze, ariko kubigaragaza kuriya nabyo ni ikindi kintu cyiza cyane, ko abadamu dukunda nyine muri rusange. Akenshi usanga nago wenda navuga ngo ni bose, ariko akenshi usanga abadamu bakunda nyine ibintu nyine juste kubereka ko nyine ubitayeho, umukunda, umuhangayikira. Rero dusanga tubizi ko ibintu by'ikiromantike Rusagara bigira, ariko noneho ebana byari sawa cyane, byari sawa cyane, nabikunze namwe kandi nabibonye, nabonye comment nyinshi cyane zivuga ko byari sawa. Imana ikomeze rero kubana nabo, ibashyigikire, ikomeze kugendana nabo mu rugendo rwo kwibaruka umwana wabo wa kabiri. Mbifurije gukomeza kubana neza. Ikindi kintu nzi kuri iriya famiye, tureke wenda hari igihe umuntu wenda ashobora kuvuga ngo aba bantu ibintu bakoze ni uko ari kuri kamera gutya na gutya, ariko hari igihe rwose umva abantu baba barahuje, barahuye mu rukundo bakanahuza. Ikindi ni abantu beza, meme n'umugabo we ntabwo we tuziranye cyane, usibye kumubona mu nyamibwa, wenda
abandi no kwa mpinga nkamubona ariko nta bindi bintu byinshi cyane muziho ariko n'umuntu nyine udakunda ibintu nyine bibabaza umuntu niko namubonye umuntu akunda ibintu bibabaza umuntu n'umuntu ndabyibuka ikintu kimwe njye nibuka kuri anniversaire ya mariage yabo ya gift nabahaye twari twicaye atari kumva ntabwo twari tukiri mu kiganiro twari twasoje ikiganiro aba aravuze ngo rero iyi foto muzihangane ngo sinzumve ngo gukena gutya nyine urumva ko kuri nyine abadamu bagira n'utuntu ugasanga hajemo utundi tuntu urumva rero aba yifuza ko byibuze buriya hari impamvu wenda yari abivuze hari ukuntu uba usanga wenda abantu barabaje nk'umugore wawe cyangwa se usanzwe uzi nk'ibintu bitari byiza cyane cyane abadamu bakunda guhuriramo buriya abadamu ntabwo ari bose ariko abadamu kenshi niyo abantu nyine babonanye cyane atavuga ati ha tukizavamo turakizi rero nakunze iryo jambo yavuze kubera ko ni nko kukubwira ngo muzibuke icyo mupfana kiruta icyo mupfa ego rero ni mu buzima busanzwe no mu nyamibwa sha ni perezida wabo ariko ni umuperezida mwiza azi kubana azi nyine ubona ari umuntu uri cool utadakomeza ibintu ibintu nyine niyo byanaba ariko ntabwo ari ibintu nyine agira big deal rero na mpinga buriya ni kameze we muzi cyane kuruta umugabo we ariko ntabwo ari wa muntu nyine ugira inzika buriya mu buzima umuntu ugira inzika aba ari umuntu ntabwo navuga ngo ni umuntu mubi ariko rimwe na rimwe hari ukuntu wenda utekereza ku kintu ariko ntuba ari cya kintu ugiramo ikintu inzika ahantu iberamo ntabwo bivuze ko ikintu ari ukukibagirwa ko ntushobora kwibagirwa ikintu umuntu yagukoreye cyaba cyiza cyangwa ikibi ahubwo ni igihe uvuga ngo iki kintu uyu muntu nanamwifuriza ni kibi bivuze ngo igihe cyose wamubona cyangwa se ahantu hose wamwifuriza ikintu kibi iyo niyo nzika rero ibyo ntabwo mbimuziho ikindi nyine ni umuntu ushobora gukenera ukamubona uko byagenda kose ni umuntu mwiza rero hari agafoto tunafitanye impinga ni ngwino ndebe kera baranasaga cyane ngera by'umwihariko tuziranye kera dushobora kuba tuziranye nk'imyaka ufite mu bukwe bwa Knowless buriya Knowless amaze igihe kingana icyo akoze ubukwe imyaka nk'itandatu atari irindwi igihe ba Knowless bafite ubukwe umuntu uri kumpamagara reka mbe mukubye igihe bafite ubukwe ndabona iyi foto yacu imaze imyaka itandatu demisezi ubwo kuba turi makumyabiri na gatatu imaze imyaka itandatu irindwi ubwo ni iri ariko ntibikoshobora kuba ari irindwi so rero ibaze icyo gihe cyose ufate n'ikindi gihe noneho tuziranye nyine tubyina dushobora kuba tuziranye nk'imyaka byibuze nk'umunani ibaye mikeya ntagiye gukabya hanyuma rero ni abantu tuziranye cyane ikindi tutigeze dupfa kugongana muri iyo myaka yose tuziranyemo twabanyemo akano gafoto si ubu wakabona ni kukabona aka gafoto ni akanjye na ingwino ndeba ariko kera warasaga cyane hari igihe ubu ntahita nanamenya n'uwo ari we ariko muri icyo gihe cyose sha nta nubwo twigeze tunabwirana ngo we uwo mukenyero ni uwanjye donk igihe cyose twabanye nta bintu nyine ko akunda uvuga ngo ngo abakobwa ngo bagira utunutu sha ntabwo icyo kintu kigiye kitubaho bene n'ubu ngubu so rero urumva bivuze ngo hari ukuntu uba uziranye n'abantu ku buryo nyine umuntu niyo wenda ashobora kukubwira ku bantu cyangwa se kubwira ushobora kugutaba abantu ibintu ntabwo mbibaziho gutya na gutya numva icyo gihe byose ugahita utungurwa ku buryo igihe umuntu ashobora kuvuga ngo se ngo mpinga ngo ko yakuvuze uhita utungurwa ugahita oya cyangwa se ngwino ndebe ko uhita utungurwa ugahita oya reka mbanze mbitekerezeho neza nibyo se gute se so rero ntabwo nabivugaho byinshi imana ikomeze kubana nabo ibashyigikire mpinga nzima na rusagara kugeza igihe muzabonera akakobwa kanyu ka kabiri nubwo nyine na swase naravuze umuhungu ariko nta kundi nyine nzagutamo ikindi izabahe kuramba nicyo mbifuriza izabahe kuramba kuko n'ubundi nta kurama kudapfa ariko nk'uko niyifuriza njya nsaba imana kuramba izabahe kuramba kugira ngo muzakuze abana banyu mubakuze neza mubahe uburere bwiza mwifuza niyo gifuti numva nziza imana yabibahaye
ikindi rero ngwino ndebe nawe Imana ikomeze kubana nawe imushyigikire n'umugore mwiza kuriya nyine mubona adakunda kuvuga cyane no muzasanga nika ameze ariko wo bitandukaniye ari sociable utazabona niko kunavuga gutya mumeze mute ari sociable naho biri ngombwa nyine arasara ariko pano gusara byane n'inkuntu gusakuza cyane cyangwa iki ariko arishima nyine ukabibona ikindi arihangana nicyo kintu nzi cyane agira ego ni wa muntu ikindi ni wa muntu ushobora kuba niba ategererezwa kuba ari hano agomba guseka ari buze guseka kandi wenda mu byukuri atameze neza ariko aze kuba ari guseka kandi wenda babaye niko nabyita ariko mu wundi mwanya nyine buri kintu cyo buri mwanya wose abubamo uko nguko ni umuntu nyine uzi gutandukanya akamenya ngo abaturabana gutya aba ntitubana gutya aba bameze gutya abantu bameze gutya so rero ni nayo mpamvu ntago ushobora kumenya abantu ijana ku ijana kuko n'umubyeyi wakubyaye rijya batakuzi 100% ariko byibuze ari ibintu umva abantu mbanze icyo gihe cyose mbaza igihe kinini ya n'abantu nyine nshobora kuba ngiranye nabo ikibazo byambangamira kuko buri hari umuntu ushobora kugirana ikibazo kavuga utusuye nguye n'ubundi ntabwo ari byiza kugirana n'abantu ikibazo ariko ari umuntu ushobora gusanga kavuga uti byari byose uyu muntu ari kuzane gukurura ibibazo nimwe na rimwe narwo wenda munaziranye cyane cyangwa iki ari ugasanga ntabwo ari ibintu nyine wagaye agaciro cyane ariko hari ubushuti ufitanye n'abantu cyangwa se umubano ufitanye n'abantu ushobora kubabura mu buzima bwawe cyangwa se wakubuze mu buzima bwabo maybe ushobora kuvuga uti aka kantu kameze gutya bitandukanye rero uko mutubona mutazagira ngo bya bindi no gutwika cyangwa iki ntabwo tuziranye kuri YouTube tuziranye kera ntabwo tu nta n'ubushuti bwacu bushingiye cyane kuri views nta nabo mvuze wenda ko bashingiye kuri views ariko hari ukuntu uhura n'umuntu ari uko wenda mugomba kugira ibintu muganiraho bigomba kubinjiriza gutya na gutya ariko hari n'ubwo dushobora guhura tukaganira bisanzwe ariko bitari kuri kamera nzi ko banyifuriza ibyiza kandi nanjye mbifuriza ibyiza tuva n'abindi navugaho Imana ikomeze kukwagura nawe ngwino ndebe wowe n'umuryango wawe n'abana izaguhe nawe kuramba kuko nicyo numva nakwifuriza iguhe igiguhe guha inshuti z'umumaro abantu b'umumaro ku buzima bwawe ikurinde nyine indyarya na mpinga nuko ibarinde indyarya ibarinde abiyoberanya nyine igibana namwe mu buryo ubwo ari bwo bwose nicyo numva nabifuriza ikindi wenda nababwira ni ugukomeza kuba uko muri ntimuzahinduke kwaba guhinduka gute se uko muri nyine uko mbazi aba ariko muzaguma nibyo byiza kandi nzi ko mutajya muhinduka nyine ego mbonye umuntu urumva so uko rero muri muzabikomeze ni byiza muri abagore beza Imana rero izakomeze kubaha ibibanezeza no mu ngo zanyu Imana izakomeze kubaha kunezerwa ego ndumva aricyo navuga ibindi tuzajya tubiganira na mugitondo twavuganye muzi ibyo twaganiriyeho ya ntabwo byo nabisubiramo ariko icy'ingenzi ni uko mubizi neza yego ikindi navuga ni kuri Cheetah Magic imodoka uri kuyumva Cheetah Magic Cheetah bampinga bujuje imyaka 27 Cheetah nawe kuri impanga nabo uje 27 Cheetah nawe yabaye mutini Cheetah rero ndakwifuriza iterambere Cheetah nawe nabo mumenye igihe kinini ariko nabonye ari umuntu nyine mwiza ni umuntu nyine muri uru rugendo rero namumenye ariko ni umuntu munini buriya umuntu waratangiye ibintu mbere yawe uko byagenda kose niyo sha use tuvuge gute niyo mwamunganya views niyo sha byagenda gute su tuvuge no rugero niko kuvuga ngo umuntu yaramutanze kugura indege sibyo wowe wenda nyuma iyo ndege mbivuge muri urwo rugero wenda iyo ndege hakaba hari ibindi wenda agiye kwikoresha
nabyo mufitiye inyungu ariko ukibwira ko wende nde kuba wagura indege bushyashya uri buze kubona ko utari buze gukenera wa muntu wagutanze iyo ndege biba bigoye cyane wenda mbitanga mu rugo rugero rero ntanze urugero mu ndege kwa ko indege nawe ndayijyamo uvuze ngo abantu bayigiyemo mbere yanjye ninyijyamo nyuma yanyu nzaba nkomeza mvuga nti sha ebana mwananze ikintu gikomeye cyane so ikintu navuga cita n'umuntu mukuru nyine muri no game niko nabyita kandi nagajya byitwara nkaho ari umuntu mukuru ahora ameze nyine ari umuntu usanzwe kandi hari byinshi abasobanukiwe ni byinshi abafite hari ni byinshi afasha abantu benshi yakabaye abiretse nta kintu byatandi byakomeza akabacita ariko muri uyu mwanya n'ukuri naye ndagushimiye Imana ikomeze kukwagura ikugirire neza support utanga cyase support yawe ndayibona mbihakanda agaciro buri muntu wese nizera ko sha nta muntu numwe nzi cita ataraha service nzi tuziranye rero urumva ni ibintu by'agaciro cyane umuntu y'inubusanga adakunda kugirana ibazo n'abantu ari umuntu wumva ari umuntu nyine ugerageza kubana na burumwe amahoro ni byiza cyane Queen of Cheetah afite umugabo w'imfura kandi na Queen of Cheetah mugiye namubonye sha n'umugore nyine nawe ntakunda kuvuga cyane ariko ubona ko ari umuntu udahubuka utagira ibintu byinshi ego sinzi uburyo navuga ko nagowe muzi cyane ariko nabonye ari umudamu nyine cyari byose kuba supportinga kandi afite umudamu bivuze ngo ari umudamu we nawe n'umuntu mwiza kuko buriya iyo umugabo amwe na mwa kenshi ari giye bavuga ngo iyo umuntu adakora ibintu runaka afite umudamu kenshi bakunda kubyitirira abagore sibyo so rero ntago ari uko umugore bari mu wenda n'igihe ushaka gusanga n'umugabo arimo bari kukabyitira umugore ariko bo ngo ni filite bino narimvuze bino banze n'umuntu umvangiye azanye ibintu byo kurya shimana yanjye kandi ndi kuvuga ibintu bizima rumva so rero nukuri cita urumva narimvuze ibintu by'ifiriti ubwo bivuze ngo ifiriti umunsi uraza kuzirya ariko cita n'umuntu mwiza kandi nashimiraga na madamu we ko amwemerera gukomeza kuba umuntu mwiza ko hari igihe ubura umuntu mwiza wa mugani wabana n'umuntu utari mwiza ukandura iyo mico ye ego rero turabashimiye cyane kuri Clara TV show Joe Twins na Cheetah Magic by'umwihariko nago turi kubizana muri views impamvu nanditse no muri message ngwino na minga twavuganye ariko ahanini nago tuba tugomba guhuzwa na views cyane cyangwa se no kuri kamera cyane ikingenza ahubwo tuba impamvu nafashe uyu mwanya no kugira ngo ngire abanyarwanda abantu nkunda bampinga by'umwihariko na ngwino ndebe n'abantu sibyo no kubakunda n'abantu duhura kenshi duhuzwa na byinshi habe mu kubyina habe ubuzima busanzwe habe no kuri ibi ngibi bya YouTube so rero icyo navuga cyo ntago ahanini tugomba guhuzwa niki twinjiriza cyane ni byiza kwihuzwa niki twinjiriza ariko nanone yari cyo kintu rebaho cyane hari ugushaka gutandukira ukumva ko umuntu niba atabonetse ushaka kubifata nkaho ari urwango kandi ariko nawe hari umwanya hahe famiye cyangwa se ari izindi nshingano yagiyemo ubwo niyo mpamvu rero y'abantu muhuza mwumvikana iyo habayeho kutaboneka cyangwa se kutagira ute ntago ubyitwa ntago ubifata nkaho yanze kuza kugira ngo supportinge ntago ubifata nkaho mutari guhuza mu buryo wenda bw'akazi ubifata nkaho atabonetse igihe cyose azaboneka muzahuza mukaba murumwe yego niko nabyita okay abantu b'umwe cyane wenda n'umugore n'umugabo ariko cyo navuga cyo Imana ikomeze kubagura mwese ikindi ikomeze kubashyigikira ibashyigikire muri ibi bintu duhuzwa nabyo by'akazi kacu ka buri munsi mwese cita mujye mumureba murebe ibiganiro bye Joe Twins mukomeze mubarebe bose nange Clara mukomeze mundebe Clara TV show twese n'ukuri nacyo bitwaye kuturebera rimwe icyo navuga rero nta kindi narenzaho
nkomeje gushimira uburyo tubanye igihe kinini kandi so Imana ikomeze kubagura ibagirire neza nibyo navugaga nta kintu numva narenzaho ikindi navuga nsoza ni kuri anniversaire y'umugabo wanjye abantu mwateye komenti ngo ko yihisha ntago ibintu bya social media buriya kubijyamo utarigeze w'umunyamakuru nta bintu runaka wagiye mu bigaragara biragora ntaga no kumuvugira ko hari abantu bagiye nabonye batanze comments zigiye zitandukanye ariko umuntu umuzi n'ubundi yamumenya umuntu buri umuzi hari yaramumenye ko hari na benshi bamubwiye ko bamubonye ahubwo wenda impamvu wenda abantu batamuzi no bagize ikibazo ariko umunsi umwe hari igihe azagaragara ntimuzagire ikibazo urumva ko ari agasurprise nayo namukoreye nayo namutunguye urumva yaravuye mu yariwe muri siporo ndavuga ngo why not nashobora gukora kari akantu kugira ngo byibuze bigaragare ko nimwe ubundi nari nkwiye no kubikora mudaha mutari kubireba ariko nari maze iminsi mpora mbabwira ngo uyu munsi na anniversaire yanjye niyo mpamvu mutigeze mubona ngo twabikora aha kuko urumva nagaba kuri social media nago ari kubwira umukameramani ngo ngwino ngo ngiye gukorera umugore ngo ibi n'ibi niyo mpamvu rero ngiye kubera ko mbaho niyo mpamvu ibintu byanjye ngomba kubibereka uko byagenze ni nayo mpamvu rero kwa ko ingofero urumva yarayimeze atya iningi mpamvu nayambaye yarayivanye muri siporo icyo nababwiraga icyo navuga ntago kwihisha kuriya nta se nabivuga gute ntabwo ari uko wenda atashakaga ku ni nayo mpamvu nyine mutabonye aho twasangiye ko nyuma nyine twarasanyana nabonye muri komenti ese nta kintu nkanyweye iki ntabwo ari kumwe yambaye ingofero kuriya kandi ibyo byinshi ntabwo nari kubyerekana ikindi murahise anataha wenda nari no kwerekana n'ibyacu twenyine ariko yahise agenda byari bwari bwije hari maze kuba nka saa tatu urumva rero ntabwo nawe yarakeneye gutaha icyo nabwira cyo ntimugire ikibazo ngenza yambereka icyo kuri z'abana nzanze ibereka urumva nta ushoboka ko mubereka ndamubereka ikindi nge sinjya nyine ibyo kubereka ndabibereka kandi mbona nta kintu bitwara ibyo nzi ko nta kintu bintwara nta kintu bintwara urumva nta kintu bintwaye kuba namugaragaza ngewe nshobora no kumugaragaza mfite n'amafoto ye cyangwa se nanamufata videwo nkamugaragaza cyangwa nabwira muri ati mugaragaze hano ariko si byiza gukora ikintu utumvikanye n'umuntu si byiza gukora ikintu kimubangamiye ikindi nta muntu n'umwe yigeze umubwira ngo hatagira umuntu wenda uza kuko hari igihe kera umuntu yigeze kumubwira ngo social media ngo buri mugore wawe ngo ubabigiyemo ngo ubeye ibintu ngo hatagira umuntu uza kwikina ngo wenda ngo niwe wamugira iyo nama ngewe ubwanjye nshobora no kuza nkamufotora nkabishyiraho twashwana buri mugore ngo twashwana tugashwana umunsi umwe ariko undi tukiyunga ariko se wayi wayi mubangamira cyangwa se urumva ahantu nakora bayida wenda nawe babwire ntabwo ari umusirikare ariko mutaza kubyumva nabi ahantu nakora bayanga ko urumva abantu bajya bimudisitabinga buriya hari ukuntu abantu iyo bakumenye bifite ukuntu urumva uhita bihubamo cyane biyonsire kuba ngendi muri social media nawe arimo ko ari umugabo wanjye ariko byibuze kuba hari ahantu ajya nyine yisanzuye nta bantu benshi bari mu bwete tukubonye turumva gutya na gutya hari ukuntu sometimes ushobora kukwica akazi ego kuko we ntago akora bino bintu so rero urumva niyo mpamvu yabigenje kuriya yari akwiye no kumbwira ati biriya bintu ntibuze kubishyiramo ariko biriya biretse kubera ko kugira ngo ntababara ikindi nyine ngo muzamwihangana mu gihe atazongera kugaragara ntayo nzongera kumukorera si byo nzamubwira ko izabana ubwiyange nanjye bizaba nibukenera kuzamubera bizaba bisaba ko nzajya mba nyize nta surprise ariko urumva bizaba biba bigoranye kuba nakora surprise ngo yankore surprise itagaragara ntabwo ari ibintu biba biroma ntabwo biba bisa neza si byo so rero tuzaba dukora ibyacu ahubwo abana niho tuzaba dukorera mubibone hanyuma mu gihe rero noneho yagaragaye niho tuzaba dukora ibintu mwabonye kandi arabakunda cyane yamwe ngo arabakunda cyane mukomeje munakore subscribe yari aragize ndetse nari nta kindi kintu ari kuvuga ariko nta kindi narenzaho ibyo kubereka ndabibereka
Ikindi maze iminsi nkora video zo mu rugo ahangaha nicayeho nino kwa Desange nari ngiye gukora ikiganiro ahantu hari gusakuza kandi ari Kicukiro mpita mvuga ngo reka mbe ngikorere hano hari ku munsi w'abarimu hasakuzaga sinari kubona ukuntu mbabwira n'urwana naho numvishe ari imodoka kandi uva kuwo ujyana umukameramani umujyana ahanaha naha birajenana video rero zo mu rugo maze iminsi nziba kubera igisebe akaguru nari maze iminsi katameze neza ariko ubu ngubu meze neza nta kibazo murumva icyo nababwira cyo ndagerageza nyine kumera neza ikindi abantu mwambwiye ngo ibintu bijyanye n'imitako n'ibiki mu gushaka ukuntu nyine imitako mubinyigisha umva ibintu nta muntu umenya ibintu byose ibyo bintu nanjye ntabyo nzi rero ni ukwiyeranja ikindi hari inzu igorana gutaka ikindi imitako irahenda ibyo nabyo mujya mubimenya ikindi hari inzu buri inzu yari umweru cyane hose ifite na forme imeze ukuntu niyo utatakamo ikintu nta kintu biba bitwaye ariko hari ukuntu iyo uri kubira amaso ku maso nta kintu ubona bitwaye ariko wenda kamera iyo yazengurutse ahantu hose hari ukuntu ubona biri kugaragara cyane ariko ntacyo bitwaye icyo muzamubona rero nshimira umuntu uwo ari we wese umpa comment yaba iri positive cyangwa iri negative byose ndabyubaha kubera ko mbikorera mwebwe kandi sincika intege nakabaye nsiba mesaje navuga nti iyi ngiyi hoya ariko nzigumizaho kugira ngo uwo ari we wese ambwire comment uko abyumva cyane ko twese tumva ibintu kimwe so ndabakunda cyane rero Imana ikomeze kubarinda ikomeze kubana namwe ikomeze kubagura mwese abantu muri kundeba ibahe ibyo mwifuza ibahe ibyo mushaka so nta kindi rero narenza sigiye kubabwira ngo mukomeze mukore subscribe mukore share musharinge kwa Claire TV show nakagaruka ciao ciao.